You already know my people out there, yeah? Yadim come here, God, the bad boy, Shata, Kula, Believer, Champion, Mosa, Konkala, Ferre, the teacher, the preacher, conductor, vibrator, Mr. Dreams, the real hustler, the real monster. I live the life I love, and I love the life I live. Yaka, let's go. Gana kubanga, binu tena kubanga, ndin zambi nangai. Boyaka, bokota, tuzana teri. Kubamba, tala, keba na biloko ya kota keba. Zalai kingi. Abamu wana kuri screen zanyu cyangwa se screen yawe ni Gaga Gael hamwe na Yakamwana umukobwa mwiza hakurya hariya Gaga ndakwakire kuri ya TV show. Urakoze cyane. Umeze ute? Ni poa cyane. Umwe mu bakobwa babaho ubuzima bwabo hano muri Kigali. Nkukundira ko ubaho ubuzima bwawe. Nkukundira ko you speak out. Ikikuba bajura kivuga icyo wishimiye urakivuga. Tubwire uburyo wabonye Yakamwana. Yaka arashimishije nyine arifa nibyatari ako namukunze tu wamukunze najyaga mubona atwika ako none namubonye live yaka nawe impamvu naguje na Gaga nuko nawe you speak out ikikuba bajura kivuga ikigushimishije urakivuga wabonye gute Gaga? Okay uyu mukobwa ndamwishimiye cyane urabona ko ari umubebe antuka vraiment musika wa mzuri sana. Bara urabona abakobwa baratandukanye. Ariko urabona ko uyu mukobwa afite discipline nicyo kiru cy'ambere na mukundi. Afite discipline. Discipline. Eh, nicyo kintu na mukundi. Yaka ikibazo cy'amatsiko tugitangira kuko hari topic dufite tugomba kuza kuganira tukayirambura. Ariko ikibazo cy'amatsiko. Ubu babandi bose nturi bubareke uyu mukobwa urabona atakurutira babandi bose. Ikifuzo cyanjye kuri uyu mukobwa mwambabarira mukamuzana muri filme umukobwa mwiza mumuzane muri Rwanda Paparazzi TV dukinane muri filmmaking. Thanks mbayaka uyu ni umuhanzi n'umuhanzi ariko nta kibazo kuba umuhanzi ntabwo bivuze kutakina filmmaking nubwo najya murebaho gusa mu butumwa bugufi nubwo namure bebe uzazukine muri filime yacu Rwanda Paparazzi TV ubu tugeze kuri episode ya 38 38 episode nukuvuga ngo so I need you ntabwo ngushaka I don't want you but I need you ntabwo ngushaka ariko nagukeneye Gaga ndagira ngo tubwire ya kauti najyaga mubona twika najyaga mubona gutyo hari uburyo umubonye live usanze atandukanye hene yakawajya kubona ku mbuga nkoranyambaga mutarahura ahantu mbonye batandukaniye yaka uyu nguyu wa live afite ukuntu nyine ntago ari umusazi nko kuri media afite ukuntu atujemo nicyo kintu mbonye icyo kintu ubonye eh ubundi wajya kumubona ku mbuga nkoranyambaga yasaze byatari yiruka ako nabonye nyine afite ukuntu nkuko nabivuze ngo mfite discipline nawe mbonye afite discipline bitandukanye nyine n'uko abantu bamubona kimwe nuko nawe hari abavuga ko nta discipline ugira dada bakubwiye ngo ndi umusazi nibo basaza ahubwo so kuvuga ngo yakango ni umusazi bazabanze bikontrola ubu bwaho nibamara kwimenya nibwo bazamenya ko ndi umusazi umuntu ukwita umusazi nari naserera mu rugo rw'umuntu nge so uko nari naserera iwawe so abanyita ngo narasaze ngo Yakamwana ngo ni umusazi bazabanze barebe ubwenge bafite. Thank you a lot. Yese yaka kutamubwiye ko yambaye neza. Okay, antuka vraiment. Ushobora kumutinya mukobwa n'ubwenge muri ryo yaka. Oh yes.
Je ni nyumukobwe nge. Nkubere yambe ipanoro yaze kuba yambe kami. Eh. Abari so andi gukora no kumatayi mwahantu. Eh, ariko yambaye. Yikwije yambaye neza urabona ko ni umukristo. Ariko arakobwa baza bambaye twa mini bari kutwerekana mata. Eh. Yambaye neza. Je ne sais pas si je suis un peu plus de temps. Dufite topic twateguye ku munsi wa none twifuza kuza kuganira tuka brainstorming ibitekerezo byacu cyangwa se tukagira icyo tubivugaho. Niba mfashije mabuje isakame ni ngombwa ngushinye gusuri guseke. Nata mabuje yaguye arasaze. I love you. Nzagukunda ubuziraherezo. Reka twumve icyo gusubiza, Yakangaza gukunda ubuziraherezo. Nanjye ndamukunda, ako nsanzwe mukunda n'ubundi no mu buzima busanzwe. Namukunda gato. Hanyuma topic mfite ku munsi wa none iravuga ngo abagabo bashatse bata abagore babo bakajya gushaka abandi bakobwa ku ruhande bajya kubashaka cyangwa kujya gushaka utwo twana tw'udukobwa ari uko abagore babo babananiye. Noneho ubwo uravuga, wowe uravuga ku ruhande rw'abagore, yakavuga ku ruhande rw'abagabo. Ese abagabo bajya gushaka abo bagore cyangwa bashaka abo bakobwa nuko abagore babo batabashimisha? Ubwo uravuga ku ruhande rw'abagore, uvuge ku bagore. Niba hari abagore baba badashimisha abagabo babo mu ngo, ugasanga nicyo gituma umugabo ashobora kuva mu rugo rwe akajya hirya kureba umukobwa mwiza nkawe, kubera ko wenda nimubonana uri bumushimishe kuruta uko umugore we agira ate amushimisha. Vuga ku ruhande rw'abakobwa, reka duhera aho ngaho, cyangwa ku ruhande rw'abagore. Ku ruhande rw'abagore ahantu mbona haba hari ikibazo, hari ubwo usanga wenda atita ku mugabo we, atamuha keya nk'uko bikwiye, ugasanga nyine aba yamuciye amazi. Ubwo rero umugabo nawe, kubera ko abagabo bakunda keya byatari, umugabo akareba akavuga uti none siko mba mbona atanyitayeho, kanjye gushaka nyine abandi bana batoya bari bumpekeya nyine uko mbishaka. Ariko nanone ntago ari abagore bose, harimo nyine n'abagabo baba badashobotse. Nabo nyine umugore akaba yamuhaye buri kimwe, ariko akajya muri bya bintu kubera ingeso. Kubyo mushiki wanjye avuze, nuvuga ngo hari abagabo nabo bagira ingeso. Abagabo nakunda umugore we kandi umugore we amuha agaturuka buri kanya, ariko ntamukunde akajya guhiga abandi bakora. Ntusiki ni kwemeza, nuva ni ingeso nk'uko yabivuze mushiki wanjye hano. So ni ingeso mbi. Ntunyurwe n'umugore wawe, iyo utanyuzwe n'umugore wawe ukajya guhiga abandi mu makaritiye, ntabwo ari byiza. Abagabo ndabiyamye, ariko hari n'abagore nabo ushobora gucunga wagiye nko mu kazi akazana n'umutipe, kubera ko wenda utamukorera umuti mu gitanda freshi. Ngiye gushaka umutipe kubera ko utamukorera neza mu gitanda, ngo bigarutse ku bagabo nibo batitwara neza. Oke, niba wenda nshobora kuza nasinze, par exemple wenda uri umugore wanjye, nkaza nasinze nyisinzira sinkurongore, n'ejo nkaza nasinze nyisinzirira sinkurongore. Wumva, nuse niba njyewe nakurongoye ni ikibazo? What is the problem? Nuse kuki abagore bumva ko twabarongora buri kanya? Sina n'ubwo wanambabariye nka rukobwa to. C'est ça. Je me suis dit que je ne pouvais pas dire.
Gaga. Yakati abagore mujye mutureka turuhuke. Ese ni ngombwa mu rugo cyangwa si ngombwa? Ku mugore w'umugabo, ku mugabo ufite umugore bakwiye kubana gute kugira ngo wa mugabo atazacinye mu mugore we? Umugore we akwiye kukumera gute? Akwiye kumaha ku gahenge ko kuryama agasinzira mu gihe yaje yasinze umunsi wa mbere, umunsi wa kabiri, umunsi wa gatatu? Oya, ariko nanone urumva iyo byabaye umunsi wa mbere, wa kabiri, wa gatatu biba byabaye too much ukuntu. Njyewe numva nyine wenda umunsi wa mbere birumvikana, ashobora umugore nyine ashobora gupowesha umugabo akubera ko urumva aba yasinze abananiwe akamwihorere, ariko bwa kabiri urumva umugabo nawe aba yabigize akamenyero. Biba bikwereka ko wenda hari ubwo umugore nyine ahita abifata ukundi akavuga uti wenda wasanga aba yagiye mu bandi, akaba ariyo mpamvu nyine aza ntashake kunyikoza. Yaka ngo kubigira akamenyero nabyo si byiza. Kuza ngo urananiwe ngo wasinze ukumva ni ukuvuga ngo kukurongora ntabwo ari agahato. Ushobora kuba uri umugore wanjye ariko nagukunda, ariko tubana nagukunda. Par exemple, umukobwa ashobora kuza akakwiyambiraho. Uwo ni wanga ko tubana ndajya kukurega muri ribu. So ni ukuvuga ngo rero dushobora kubana kubera gutinya ko bamfunga ariko nagukunda. Niba umaye agaturuka hamwe ni ngombwa wongeye nkurongora chaque jour every month. Ce n'est pas possible de dire. Ibyo se ntibyatuma umugore wawe noneho aguca inyuma akigira mu bandi bagabo? Nta kibazo rwose, nanjye najya ahandi. Bitwaye iki? Njyewe umugore wanjye agiye gusambana, nanjye najya gusambana, kimwe kuri kimwe. Bitwaye iki? Abana banyu? Ibyo ntabwo bindeba. Iby'abana bawe? Katuvuge ko wabyaranye n'uwo mugore mufite abana. Ugiye gusambana hanze n'umugore agiye gusambana, ubwo rero abana bazabona n'uwo? Ok, dufitanye abana. Njye nakwita ku bana banjye akajya guhiga, nanjye nkajya guhiga, tukazanira abana, hari ikibazo? Sisa, ngarutse kuri Gaga. Gaga, ese ubundi biriho? Biriho ko hari abagabo baca inyuma abagore babo kandi bubatse wenda baranabyaranye nabo? Biriho kenshi, usanga biriho cyane pe. Ugasanga nyine umugabo harimo n'abagabo nyine baca inyuma abagore babo nta n'ikintu bababuranye. Hari bitewe n'ingeso n'irari, akajyana akabona abakobwa be. Yego, n'ingeso nabikubwiye. Akabona abakobwa nyine akagira irari. Birahari? Birahari cyane. Hari ingero waba uzi ushobora kutavuga amazina ariko uvuga ati ngewe wenda byambayeho? Ingero naba nzi ku bantu. Cyangwa wenda ukwitangaho urugero wowe? Njyewe uretse mufashe gato, njyewe hari umugabo niboneye kandi ufite umugore ajya kurongora umugore w'inshuti. Umugabo afite umugore we ajya nk'ukuntu waba ufite umugore wowe, nanjye mfite umugore nkaguca inyuma ajya kurongora umugore wawe. Njyewe rero niyo mpamvu murabisobanura, nurongora umugore wanjye nta kibazo, ubundi umugore ni uw'umuryango. So nawe nzahiga ndongora uwawe. Sisa, mwe kujya mupfuhira abagore banyu. Nurongora uwanjye nanjye nzatikinika nzi ndongora uwawe. Sisa, nakwima iyi nanyuma nzajya guhiga abandi. Umugore ni umwe se? Gaga, we ibyo bintu yakavuze urabishyigikiye cyangwa urabyumva? Urabyumva kimwe? Aya, ntabwo tubyumva kimwe. Ibyo ngibyo urumva haba hajemo guhimana. Ntabwo ngo yaratanze urugero nk'uko wowe waba ufite umugore, noneho inshuti yawe y'umuhungu ikandongorera umugore. Ibyo bintu ntago ntago byumvikana, nta nubwo bisobanutse. Simbyemera njyewe. Hanyuma ngo nanjye nk'ubu par exemple urugero wenda wari umugore wanjye nkasanga yago yakurunguye, njyewe ntago nakubwira ngo bakurunguye, nanjye najya guhiga umugore wayo nanjye nkamuswira dirigiti. Kimwe kuri kimwe sisa. Njye ndumva atari ibyo pe. Yanyimye aramutse amayise. Kuri kuvuga ngo yanyimye amayise, wakora iki? Kandi nawe warunguye iwanjye, wabigenza gute?
Nkagira ibyo mukorera wowe urabyumvute nge ndumva atari byo ahubwo nabanza nkamenya wabanza ukamenya ni iyihe mpamvu yatumye ajya ku mushuti wanjye icyo nicyo kintu cy'ambere wabanza ukamenya yego kuko urumva aguciye inyuma gutyo nawe ukamuci inyuma na ahantu mwaba urwo rugo na ahantu rwaba rugana urumva ni ibintu byaba ari ibintu by'amafuti n'ubundi naramufashe nokuva Dada suri musiyanje ariko ngiye mfite par exemple mfite petit frère nkurikiraho umuntu tsanze ari kurongora umugore wanje hari ikibazo nago ngira ajye kurongora ariko nabwira madame yambwira ati urani petit frère ujumu kura ko umugore ni umuryango ariko yaka urumva udafite ya myumvire yo hambere yake yukuna abantu abantu babanga oya Wari kubyitiranye umugore ni wa famille none se niba njyewe nsanzwe nkurongora par exemple n'umugore wanjye petit frère akaza nawe akakwifuza ari ikibazo nawe mweyirireho nyishure kuba nazanye indaya muri geto yanjye amaniganje akaza nababwira namwe musukuri usha nawe bahinabo bahituruna ako ni murongore cyane mu mezi turi mwimi gaga je ni yakavugura byumvute wowe sanje ndumva atari ibyo nyine nko nabivuze na mafuti nta hantu urwo rugo rwaba rugana nyine umwaci inyuma undi nawe akamwishyura kumuca inyuma urumva na hantu biba bigana ni ibintu bidasobanutse ahubwo wenda yabanza akamenya ni iyihe mpamvu yatumye anci inyuma wamara kumenya iyo mpamvu ukamenya noneho nawe icyo uzajya ukora ubutaha kugira ngo ntakagire hanyuma gagandagira ngo mubaze ikibazo cy'amaziko urubatse oya ntabwo wubatse ariko ibiba mu ngo hari ibyo umenya impamvu nazanye ino topic nagira ngo tuze gusoza hari inama mutanze abagabo baca inyuma abagore babo nukubera ko hari ibyo baba baburanye abagore babo cyangwa ahubwo ni ingeso ndagira ngo turebe kuri ibyo bintu ko ari bibiri nge navuze ko ari ingeso ariko sha nange mbifata nk'ingeso ariko nanone hari igihe abagore nabo baba batita ku bagabo bigatuma babaca inyuma hanyuma abagabo bo nishyashya oya bose ubundi ntagari shyashya hose hari ikibazo yaba ku bagore yaba ku bagabo nyine hose hari ikibazo ntago bari shyashya wa munyamakuru we yago turaziranye ibyo mu sister avuze nshobora kuza mu rugo ubwira shiri bebe bizu none undi mugabo yata mu rugo iwe nabwira umugore we neza ngo nyirakanaka fana wakisucuwe wakigoryiwe bakimara we ariko njyewe urabona abagabo baratandukanye njyewe nkaza ndi kuvuga nshiri buri buneza kabizu bebe numva umugore buriya ubuje neza mse waza uri kubwira umugore nabi bajye bagerageza kuvuga ne kuvuga neza abagabo bose muri rusange pana gutaha uri gukankamira umugore wawe byuza na discipline utishiri buri bebe kumukutana kabizu Sisa ari yakaturi kumwe hano aritegura gukora ubuke nkuko yabitubwiye bushize mu kiganiro gaga niwe tutaramenya gaga wowe bimeze bite bijyanye n'urushako nzabibatangariza soon kabisa nawe ariko ni vuba eh ufite umuntu uriya rero yago ngiye nubwo abantu baba bavuga ngo ndavuga cyane nyine ibintu bijyanye na relationship nago mba nshaka ngo bize muri media cyane ibi ubundi buzima bwanjye bwose buba muri media ariko ibintu nyine by'urukundo kuko nabonye nyine iyo bigiye muri media biba birebire cyane narukundo ugira ndarugira ufite urukundo ariko
So nimf tu kunda rero zamukomeze batazamugutwara. Thanks. Hanyuma gaga tukomeze tubwire. Urukundo rarugira ariko ntago ubushaka ko bijya muri media. Kubera iki? Kubera ko ibintu bya si wabonye se inkundo zose zagiye zijya muri media ahantu byagiye bigera. Nyine iyo mutandukanye ibi bibintu birebire cyangwa se haba kantu kose nyine ugasanga. Okay please. Bifite ukuntu biri kubanga. Okay sister buretse gato. Nukuvuga ngo ufite ukunda. Numwe ni babiri ni bangana. Ndakubajije ukunda ndi kwisi. Ni batanu. Ufite abagabo batanu. Oya nkunda batanu. Nkunda abantu. Ufite abagabo bangana. Nabwo se bashiri bawe. Batanu nyine yabakubwiye. Ufite batanu bashiri. Oya ni abantu nkunda nyine. Ndabona nta n'imito mbe ntabwo urajya ku murenge. Nuva na nibukunda na murasezerana. Nuso ari kugasezerana na yakamwe. Eh. Bumutare. Eh. Uranyemereye uranze. Ndaza kubitekerezaho. Urabyiga. Eh ndabyiga. Nushya kubireke. Right. Birangiye umwe ati ese kandi wari wankunze. Siko ni gukunda nkabona uri kwiratagenda. Niwe mukobwa wenyine se. Ndabitekerezaho none se wowe urukundo. Urabyiga. Oya ndabitekerezaho. Oya niba utabishaka birekeri. Wabyemereye. Oya ndabitekerezaho ahubwo noneho yego azatuzana n'ibyo bishaka ba musinchaka vuga yego na ngo we unavuze neza yakaravuze ngo nubundi yagozongera tugarure hano nze kumuha igisubizo nago ari cyo kinzanye kuguha igisubizo nago ari we mukobwa wenyine hano Kigali niba utabishaka ntabishaka nyine stop stop okay dukomeze guhid hanyuma gaga umugabo waciye inyuma umugore we ariko amukunda adashobora kumukubita nta kintu na kimwe umugore ashobora kubura mu rugo n'umugabo waciye inyuma umugore we akanamukubita yewe nta n'igitenge mumenyera umugabo mwiza ni uwuhe muri abo okay utangiye utangiye uvuga uwakoze iki umugabo ukunda umugore we ariko akamucinya amumenya buri kimwe adashobora kumukubita akaza no mu rugo akabatinda gukunda ariko akaba amucinyuma n'umugabo ucinyuma umugore we wagiye mu rugo akamukubita yewe nani igitenge aheruka yewe nani ikintu kizima ajye mugezaho kandi akaba namucinyuma umugabo mwiza muri abo ngabo nuwe sha umwiza nuwo nguwo umenya umugore we kuri buri kimwe nyuma yashaka akamucinyuma kuko urumva byibura harahantu batandukaniye nuwo nguwo udafite ikintu akora kuko urumva umugore ubundi abagore ukuntu bateye iyo abenshi iyo amuhaye buri kimwe njyewe umugore wanjye nshobora kuba mucinye ariko nagera mu rugo nkamuhaye buri kimwe shiri biriwe freshi nibyo navuze kuva kare nuvuga ngo umugore ushobora kumucinya ariko waza mu rugo ukamubeshya shiri ayikunda yo I love you tumutu nawe yuje ukamukubita rero uburingigire okay gaga kuwa rukomeje urumva iyo umugabo yahaye umugore we buri kimwe nta kintu na kimwe amubangamiraho akamuca inyuma byibuze umugore yapfa gutorera kurusha wa undi none udafite ikintu amaze yego hari abantu bitandukanye numva uwo nguwo uba wujuje inshingano ze we anamuciye inyuma ari ukuntu nyine umugore yabyihanganira si kimwe na wa undi nyine udafite ikintu akora ndagira ngo twanzure dufate umwanzuro kuri ino topic abagabo bakwiye kwitwara gute ni wowe ugiye kuvuga then naye akavuge ku bagore uko bakwiye kwitwara abagore ariko bafite ingo ndahera kuri gaga abagabo bakwiye kwitwara gute ku bagore babo kugira ngo twanzure abagabo bakwiye kwitwara gute ku bagore babo ikintu cya mbere abagabo bagomba kubaha abagore babo icyo cya mbere kuko iyo wubashye umuntu ibyo byose ntago byaba urumva icya kabiri
bajye bita ku bagore babo sibyo ikintu umugore wawe agusabye ugifitiye ubushobozi kimukorere ikindi ni bakanabwire naba bagore babo ko ari abagabo bavuga nabi kabisa ebane gatavuga naba moka nyina avuga naba ari umuntu batinya mu rugo ameze nk'igisimba ibyo nabyo ntago ari byiza nyine abagabo bagomba kuba nge ndumva ari ibyo ngibyo bajye urumva amagambo avuze babagabo ngo bagomba kuba ahubwo abagore bagomba kuba abagabo babo Ibese ucyavuze ngo abagabo ngo bagomba kuba abagore. Tugeze kuri point ya yaka. Yaka. Ugiye wowe oya bretse. Wowe ugiye kuvuga noneho ku bagore. Abagabo twegwe abagabo nitwe tugomba kuba abagore. Nago abagabo. Wowe ugiye kuvuga ku bagore. Arya ujya kuvuga ku bagore. Abagore bakwiye kwitwara gute? Wowe yavugaga ku bagabo. Noneho ugiye kutubwira ngo abagabo ngo bagomba kuba abagore. Nyine nawe ufite point yawe. Oya oya. Ugiye kuza point yawe. Abagore bakwiye kwitwara gute ku bagabo babo? Aho niho tugeze kwa yaka. Abagore bagomba gutanga ki kanciriza amazi kwayajyana muri dushe na ku so nubwo aruri kagutekera inyama bitewe n'uko naziguze niba naguze wende nose naguze ibiro bibiri by'inyama wonye ruri akanusa arura ushyiremo bakuri ushyireho n'agasinde ka piripiri so ni ukuvuga ngo abagore bagomba kuba abagabo de fast kuko umugore umugabo amuryama hejuru nta mugore ujya hejuru y'umugabo jamais umugabo akujya hejuru nase wari wabona ari umugore ujya hejuru y'umugabo vugisha ukuri njye nawe n'abagore benshi ariko nabaryamaga hejuru So icyo navuga rero ku bagore bagomba kuduha kefuru bakatwubaha cyane kuko turi abagabo babo ni abagore bacu so abagore n'abagabo so the first ku bagore bagomba kubaha abagabo cyane cyane kurushaho nubwo bavuze ngo ni uburinganire ariko byanga bikunze umugabo akujya hejuru sisa akakwinjira by'uko abagore bagomba kubaha ugomba kuba abagabo cyane cyane kubera ko ngabagabo yanjye numva bigomba kuzuzanya nyine bikaba 50 ijana nyine 50-50 50 abagore bakubaha abagabo n'aba nyine bakubahana muri make ego gaga nubwo utarashaka ni iki utekereza ko umugabo wagukoreye wahita wigendera ukamureka kadufata urugero ko wenda agukorera buri kimwe kuri anniversaire yawe surprise uburi mu rugo ukabona kuzaniye indabyo araza kwati ndagukunda ariko hari ikintu uvuga uti hari ikintu ashaka kunkorera nge nkamusiga mu rugo rwe nkigendera niki aryamanye n'umuvandimwe wanjye like mu kazi ni umuntu tuvukana ako yego ebane aho ngaho urumva ntago dada buretse gato sister ko numvishe ko nta mugabo ufite nange nta mugore ngira wambabare kwa mu rukundo ko ndaraza kubitekerezaho wewe komeza umpo mwanya hari nubwo wenda twajya kuva hano nkaguha igisubizo Okay, thank you. Kibazo ntago uri gutuma. Ebane manishimwe vrema. Dada, I love you, I kunda yo ndagapfira kumushaki. Kumuki egapfira kumushaki kumuki uragapfira kumuki yago ngo nani ngo yago yaka yakangura gapfira kumuki muri muri kongo nahantu bita kumushaki niho nari ngiye gupfira niyo mpamvu mbivuze shaya kubanza bamukunze koko gaga uti aramutse aryamanye n'umu relative wanjye umuvandimwe cyangwa se umukazi sister wahita umusiga cyana musiga kabisa cyangwa ahagati y'umuvandimwe wanjye cyangwa umu best friend wanjye ukabimenya nkabimenya abane okay ago buretse gato none se sister par exemple ni urugero wenda ndi umugabo wawe petite sœur wawe ugukurikira kaza kama waraka narakara cyane
Ako njewe petit frère wanje akuru ngo njye na n'ikibazo nagiye. Eh oya njye nababara. Eh niko muteye buryo. Okay. Okay, yakaba byumvise? Nabyumvise. Hayi mareka twanzure, reka twanzure. Impamvu twazanye ino topic twagira ngo tuvuge kubihari. This issue ni issue ihari mu miryango. Aho usanga umugabo ashobora kujya gushaka undi mukobwa cyangwa undi mugore kandi afite umugore mu rugo. Naguciye mu byuvuze. Ari abagabo abafite umugore ariko nanyurwe akajya kureba muri umuna w'umugore we ugasanga barasambanye bakabyarana n'umwana bakabishasha ariko birahari biriho. So we have to be clear in this Rwanda. So this Rwanda is our country, but the society, so we have to change. So okay, very cool, thanks. Twanzura rero njyewe impamvu twazanye ino topic twagira ngo tuvuge ku bintu bihari uyu munsi umugore ushagana n'umugore wenda ntabishyire kuri kamera cyangwa nabivuge kuri mikro ariko kumva arababaye akubwiye ati ngenda bihize ku mugore ku mugabo wanjye anshinyuma ushobora kugana n'umugabo nawe akaba atazana kuri mikro ngo abivuge ariko ukumva arabwira ati nubwo mfite umugore twabyaranye abana babiri ariko ndabizi ko ansha inyuma ukumva abana nako gahinda ikintu kiba cyatumye tubivuga no kugira ngo byonyine twongiye tubakemure tubakebure sorry tubabwire ngo nibora waricaye ukavuga ngo ngiye kurongora gaga please yagwa ari ikibazo igikomeye aho ngaho kuri topic uzanye hari abagore basuzugura abagabo ngo nago bazi kubarongora neza none waza numurongore neza ngo ryoherwe akajya gushaka umufundi nangwa umuhede urumva ko nawe uburi ikibazo utashimishije umugore wawe se ikintu utegereje niki ariko yago numva wenda niba binaniye rimwe wenda ejo nzagerageza ni ngombwa ngo ujye gushaka umusore ukurongora neza wenda ndisazi none se bibaye rimwe bikaba ubugira kabiri uwo muntu we yaba yaraje nicyo kibazo rero kiri gutuma abantu batana ikibazo cyo ngo abagore ngo nagutorongora neza so ni ikibazo dufite twebwe abagabo. So niba nakurongora neza igende ujye gushaka abakurongora fresh. Okay, ngaho twari twanzuye icara icara dusoze icara dusoze icara dusoze icara dusoze yakayavuganiraga abagabo hanyuma uwitwagaga yarari ku ruhande rw'abagore yari presentingaga abagore iyi ni Yago TV show turi chillax hano Nyarutarama niba ushaka serivisi zacu watugeraho kabisa yaka abarizwa mu butumwa bugufi Rwanda Paparazzi kuri YouTube gaga n'umuhanzi kazi afite ibihangano bitandukanye kuri YouTube yenda wanikemo gaga urabona ibihangano bigiye tugana ku musozo rero badamu mwubatse mwubaha abagabo banyu yewe munagerageze reka nkoreshe umvugo mugerageze mugerageze kwirinda no kurinda umuryango namwe bagabo mugerageze gukunda badamu wanyu kandi munabibereke ariko nyuma y'ibyo byose munabakorere ibibashimisha ako harimo nabandi bagore batanyurwa ugasanga nyine umugabo yamuguriye ibintu byose modoka bikini biki nyine yaramwakije kabisa ariko still nubundi ukabona ntanyurwa arakomeza mutesha umutwe ari abagore bameje gutyo dada naguciye mu ryuvuze hari abagore nabo bafwira abagabo babo wabona ni kwitamira ngo eh ngiri kumwe nabandi bagore ngewe kandi nge wenda ndi gusuzuma uvandimwe wenda ni mubyara wanjye na musi mushiki wanjye wabona suje undi mukobwa akabakano ya maso be nguri kugiye mu bandi bagore ngufite bandi bagore abagore nabo bagabanye ibintu byo gufuha rwose niba nsuje umuntu turi mu muhanda ubonye turi gusambana koko yakagore bivuze ko ufite umugore kandi wanjye mfite shiri wanjye kandi arampfuhira aho nyuze wansabiraga icy'urukundo kandi ufite shiri ntakibazo ntakibazo acya urumva ushaka unene yakawime nyine oya nshakunguye kandi ufite sheri ubwo se urumva biraba bikivuyemo wambabarira kuko dore univuyemo babara mwanjye aba ari wowe unikundi univuyemo nta ndwara wari uzi ko wabivuze niwe nzakunda gusa abandi bashyire bose ndabazi ubanze umukatire noneho tubone kubijyamo. Okay. Kanze ndamwiyama mukanya ziri minuti. Sha yagu. Ya kunyangisha uno mu baby koko. Si wabivuyemo.
I love you. I couldn't do that. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Okay, abashiri banje bose ndabihamye ndabihamye uwanje wa original nguye. Dusoza twa turimo twanzura nyaboneka abadamu nkuko gaga yarabivuze twige kunyurwa. Ndetse n'abagabo twige kunyurwa. Yego umugabo ni umutware w'urugo, umugore akaba mutima w'urugo. Ariko reka mutima w'urugo ndetse n'umutware w'urugo bahuze bashyire hamwe kugira ngo twubake umuryango nyarwanda. Turasoza muri ubu buryo rero turasoza muri mbaza nkubaze icyamamare Gaga, icyamamare Yakamwana. Yaka ufite ibibazo bibiri ugomba kubaza Gaga, Gaga nawe afite ibibazo bibiri agomba kukubaza. Uramubaza icyambere agusubize bibiri. Uramubaza icyambere agusubize ama nawe ahita kubaza ibibazo aba yumva kwibazaho kabisa. Hey, hanyuma nawe umubaza ibibazo wumva umwibazo bitewe n'ukuntu wamubonye agusubiza akoresheje ukuri ndetse nawe urasubiza ukoresheje ukuri. Akira mikoro yawe nimba yiza gusezerera. Okay, ikibazo cyambere my sister, ikibazo ngiye kukubaza urasubiza yego nangwa we yego uremera yuko umugore ashora kuba umugabo? Yego. Urakoze cyane. Icyakabiri Yaka wavukiye hehe? Muri Kongo. Muri Kongo hagana hehe ahantu hitwa ngo iki? Masisi. Okay. Eh. Hey. Ikindi nshaka kukubaza. Abagore n'abagabo ni bande bagomba kuba abandi? Ko ambiye kuvuga yego cyangwa oya ndavuga ngo ensubize. Subize byo nkubajije. Abagore n'abagabo ni bande bagomba kubaha abandi muri rusange? Bose bagomba kubahana. Ni bande bagomba kubaha abandi mbere na mbere? Abagabo abagore bagomba kubaha abagabo. Urakoze cyane n'icyo nshaka. Ku isi ugenda tutara. Se kuba wiruka yaka? I kubera iki budatuje uba wiruka buri kanya uhaguruka bimeze bite? Ntabwo nzongera ariko nsubije neza abagore mugomba kuba abagabo. Ubivuze neza cyane. Kankubaza ikibazo cya kabiri. Kubera iki ukunda guhaguruka muri interview? Ubundi ubugiye he nyine nk'abantu bari kubireba bakunda kwibaza se abahagurutse agiyeyo. Basobanurire ubugiye he uhagurutse buri gihe muri interview. N'uburenganzira bwanjye hano. Oya, oya, subiza neza. Ubugiye hagana he? Impamvu ni impamvu yanjye ku giti cyane. Oya, subiza nyine kugira ngo n'abantu kubera ko ufite abafana benshi hariya baba. Impamvu nda guhaguruka muri interview. Ugiye he? Vuga ati mba ngiye nko gukora iki, mba ngiye kuri. Okay, hari ijya amagambo aba yankamanye. Full stop. Nkuko mubibona rero yaka ahise yiruka. Turashimira nyine abantu bose bari badukurikiye kandi ndabasaba yuko mwakora subscribe kuri YouTube channel yanjye Umutoni Gaga, ngiye gushiraho indirimbo nshyashya. Ndabakunda.